Petro Dore samuhamagaye yanga kuza. Baromamini bo bagiye kumuzana. Masudi yanga kugira briefing amuha. Yanga kugira ibintu byinshi amubwira kubera ko ari yamaze kubibona ku mwarabu yarakaye. Amushyira mu kibuga. Amushyize mu kibuga Youcef nibo byibuka baro ya mbere yafashe match ya Etoile de l'Est. Yadiribuye abantu nka bane icyarimwe atanga pasa mashyi nduruzi ravuga. Kumahoro ndabyibuka. Urumva iyo umuntu agubwiye inkuru neza akaguha operation yose akayakubwira umukinnyi cyangwa abakinnyi cyangwa umuntu muri staff akabikubwira uhita ubihuza neza ugahita ubyibuka ko ari ukuri. Baro ya mbere yafashe yaradiribuye nduruzi ravuga muri stade. Bano barikanga baravuga bati karabaye. Urumva Youcef Rabi umukinnyi wa Faransa none atangira gutakaza baro. Masudi akamubwira ngo urabyuka ko Masudi yageraga gutya ngo ihutisha umukinnyi. Youcef akunama akamwihorera ivumbirira tumuka akamwihorera agakora ibyo yishakiye. Ubwo turimo turagaragaza urugendo rwa Rayon Sports rwo gutakaza amanota no kugira umusaruro mubi imva n'imvano. Abantu nago babaga babizi ibiri kubera kuri on pitch hariya ku bwatsi. Abantu babaga bibere hejuru bafana batazi ibyo aribyo. Kumbe umuriro uracuma hasi hari ikibazo gikomeye. Ivumbi ryabaga ryatumuse. Noneho akamubwira ngo garuka. Youcef aramwihorera. Garuka aramwihorera. Yashatse kumukuramo kazu yagiyemo. Abandi baramubwira bate ah batituza shyira baro hasi. Ukiteza ibibazo. Ukiteza ibibazo. Bongera kumusubiramo ijambo baramubwira bati nuko utari kumushyiramo. 90 karangi utamushyiza mu. Baramubwira bati wa mugabo we urumva? Barakubwira bati uramenye uyu mugabo buryo yaje n'ubuzimu. Twabikubwiye bwa mbere mu nzove warabibonye ko mu myitozo wari wanze kwajyamo ariko birangira gutsinza yizamo kandi uramutoza. Wikwikira mu ntambwe 18 ngo ugiye gukuramo umuntu aribwo akijyamo nibibazo. Iyi publique wayikira? Byagorana. Donc byageze muri position Masudi nawe aba faible bijyanye n'uyu mukinnyi kazo. Yemera kuca bugufi mu kude kubera umuhungu. Match irangiye ashimira abandi bakinnyi ntiyagira ikintu avugana n'uyu muhungu aramwihorera. Mu myitozo bakoze imyitozo barimo gutegura match yo kugira usize. Aramubwira ngo nongeye kubigusaba please. Kina rimwe kinane nabande. Tanga umupira arabyanga aramwihorera akajya bikora ka dribble. Ikintu yakoze Masudi cyo kumuhima niki. Yara dribble agahita musifura mu myitozo. Agahita sifuraga muhagarika. Niba agiye gutsinda dribble yatwaye baro. Agahita sifura akavuga ngo baro yihabande. Bimeze nko gusa nkuku. Donc yanga kumwereka ko ababaye ariko nako amuhimisha kumusifura. Aragenda arakurakarira umuhungu. Aragenda arakurakarira ku rwego rukomeye kazu. Arasirika. Baba berekeje Rusizi. Rusizi bageze Rusizi ahamagara abakinnyi 11 bagomba kubanzamo. Youcef out hanze. Hanze kunshura kabiri shura kabiri kurikiranye nta busobanuro nta bindi eshfoma yakoreshwe no muntu bita baromamina bamwise na ba Jamal nabandi batandukanye Petit Jimmy. Youcef aho kugira ngo ajye muri eshfoma. Masudi yari biye mu modoka. Youcef aho kugira ngo ajye muri eshfoma yigira muri kona ruguru hafi na toilette. Zero size. Masudi aje arareba abona umuhungu ntari maragiruka nka nabandi ntamubona abona ari yagara yarahunga bisanzwe. Aramutumaho kit manager wa Rayon Sport Claude. Aramubwira ngo genda unzanire genda ubwire Youcef aze. Masudi Youcef araje yinjiye mu modoka yaramubwiye ngo genda unzanire uriya mwana. Araje biciye mu modoka ari babiri baraganiriye. Ibyo baganiyemo ntitubiza ariko ibyo baganiriye no kumubwira ngo kuki utarimo gukora eshoma kimwe n'abandi. Kuki utarimo gukorana n'abandi. Baraganiye nyuma yo kuganira icyabaye nuko Youcef yaje n'ubundi ntiyajya mu bandi. Yisubira aramwihorera. Wumvishije umwe kuri muri equipe? Aba bantu si babiri ntibagiye ku rugamba. Hari uyoboye rugamba, hari uwo n'ugomba kujya kuri front. N'ugomba kujya kuri ku ruhembe kuri front. Urakoze cyane. Yanze gukora icyo bita iki eshoma. Kandi arasabwa kuza kujya mu kibuga. Masudi apanze liste 11 barakinnye baratakaje. Makenza araje arabafashe barishyuye agiye gushaka uburyo amukira mu kibuga. Aramubwiye ati akoresha ifoma kubera ko aragiye kujya mu kibuga. Ariko izambere ntigeze azikora. Abo bantu babiri kazu ku rugamba. Aba bantu ko ari babiri ku rugamba. Ahubwo kuba Gatera Musa atarabatsinze si ikosa. Ariko Gatera ntacyo twamushinja kuko umwataka we yarushije penalty ku munota wa 3. Bashunga buba. Uyu muhungu ikintu yakoze n'iki mukude? Kuri bande tushe. Aho yari yicaye. Abakinnyi yari kumwe nabo. Yarakoroganye ku rwego rukomeye.
umukinnyi wari yakora ikosa akivovota kubera ko ari hanze agahita afata ikintu cupa kubita hasi agahita rakariye uburyo bitameze agahita yikuma ariko benshi bakabisanisha no kuba ari kuri bande tushe kandi abona abantu bari mu kibuga barimo gukora amakosa barimo kujajaba kandi afite ubushobozi abakinyera babwira ngo ngiye mfite ubushobozi bwo gukina hano muri iki kibuga bavuga ngo ntago nagikina ngo ni ikibazo cy'ubwatsi ngo ni ikibazo kimeze gutya ngo ariko akababizi ko afitanye ikibazo n'umutoza turaza kubigeraho kuri match impamvu yawe kiragira gitambaro Masudi yagiraga ngo amutravaye mu mutwe yirengagize ibibazo bafitanye atanga umusaruro kuri match cyo turaza kubigeraho amwereka amwubashye amwereka ko amugereho amwubashye aho bikomeye kuko amanota cyuve yarayakeneye cyane Youcef maze gukoresha formula ambwira bati ngwi nuje mu kibuga araza ajyamo agiye kujyamo abwira abwira abandi bakinye arimo gukora arabwira ngo ngiye kumwereka ko iki kibuga mfite ubushobozi bwo kugikinamo kurusha bo yashyizemo Youcef yagezemo kazu yacenze espoir bararyama bose bagakuba matama hasi bakagwa hasi ntagarane byari ibibazo mu kibuga kibi cya yakoze ibintu bitabaho bya bintu bije afite baro ku kirenge azu umupira icyo ni kimwe dribble arayizi aziko ntambaraga afite ari kazi gukoresha umubiri we kubita je dikoro gutya gato cyane ukaburaryamye Youcef akora ibintu match irangiye abwira abakinyi ngo nashakaga kwereka umutoza ko mfite ubushobozi kurusha uko bitekereza nge ndabizi impamvu nuko ari rimwe na rimwe byambwira ntabikora niyo mpamvu ntabwo ari ikibazo cyo kuba ngiye ndashoboye ndamwizi akaba bizi neza na Masudi ariko itangira kwibona ko kuva ariko Masudi byatangiye kubibazo cyagiye president mushyize mu kibuga mu gwego njya mu kibuga hariya niyo beef yatangiriye yemereye ariko nawe uri umutoza byabaho kazungu byabaho niko bimeze urumva match irusizi rero dore ukuntu yabaye umusaraba kuri boniye match irarangiye Rayon Sport ifata urugendo virusi ziraza bageze inyanza abakinnyi bavamo bamwe bagura keke na yogati bibikeke binini abandi bagura inyama abandi bagura bra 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 mu nzira abandi bagu byo kugenda barya buri wese yirwanagaho nongeye kubisubiramo aka kantu president wa Rayon Sport n'abayobozi nyaboneka murebe uburyo mu gakoso ikipe nizajya mu ntara urwago nacyo cyari kirimo ikipe iri ku rugendo kazu bibaho ku virusizi nta kintu kirimo mu mfuka kazu uruhago rwa Adrien nta kintu cyari kirimo ntacyo gwar mu ruho rwangano mwuka warahitaga mwavuze ko gwarashegeraga ushinzwe amafaranga naho ajya aya Adrien team manager gomba kuba afite ubwatsi ariko za Adrien ari gutanga icyo adafite kazi watanga icyo udafite ubwo ntibiri kuri gahunda watanga icyo udafite mukude ndabyibuka kera polisi yajyaga gukina nzarura bagira ko benda kugera ku banyarangano batavuye gukina nk'imusanze itangira kuyabaha mugeze hajye hijya kuri Wolfram urumva kazu ahura n'icyo kibazo n'umugabo ntabwo azi gukoresha amanyarwanda ntaraye mimenya neza urumva nta nayo afite donc arabizi ko ikipe iri in charge y'ibintu byose